Ndabasuhuje inshuti zanjye zidukurikira kuri iyi channel yacu mwese aho muherereye mbifurije umugisha w'Imana. Iki ni igitondo kandi Imana iduhaye ngo twongere dukomezanye mu ijambo ry'Imana. Ushaka kwigisha mu Bayefesi igice cya gatatu cyose ariko mpereye ku gice cya mbere. Ndashaka kuvuga hejuru y'amasengesho Paolo yasabiye Abefeso amaze kubahishurira imigisha na identite Imana yabahereye muri Kristo Yesu, arabasabira kugira ngo buzure. Turashaka kuvuga hejuru yo kuzura, ariko tutaravuga kuri kino gice. Igitabo cy'Abefeso ni igitabo gishurira abakristo umubiri wa Kristo, ariryo torero, cyigisha itorero icyo ari cyo, abantu b'Imana, ubwiru bw'itorero ndetse na Kristo ari we nyiri itorero. Ku gice cya mbere Pawulo yahishuye imigisha twaherewe muri Kristo Yesu. Hari umuririmbyi uzuririmba waririmbye w'Igiswahili aravuga ngo nishimira imigisha yose yo mu mwuka nahawe, kandi ngo iyo migisha nayihawe kubwo gupfa kwa Yesu Kristo. Ndashima Imana kubw'imigisha Imana yaduhaye muri Kristo Yesu. Umugisha wa mbere dusomye kuri kino gice cya mbere, Bibiliya iravuga ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ishimwe, kuko ngo yaduhariye imigisha yose yo mu mwuka yo mu ijuru, iduhera muri Kristo Yesu. Umugisha wa mbere ni umugisha wo gutoranywa. Imana ngo yaradutoranyije ifatiro z'isi zitarashirwa, isi itararema, niko Bibiliya ivuze. Nshuti yanjye, muvandimwe, unyumva, ukurikira, Imana yaragutoranyije ifatiro z'isi zitarabaho. Kandi gutoranywa biba bivuze ko uri uw'agaciro. Imana yabonye uri uw'agaciro iragutoranya. Wowe unyumva, urashobora kubaza ngo se yarantoranyije cyangwa afite abandi yatoranye? Wowe kuba gusa wumvise iri ijwi, Imana yaragutoranyije kandi yagutoranyije isi itararemwa, bivuga ngo nturi impanuka mu mugambi w'Imana. Ntabwo uri umuntu ushibutse vuba, ahubwo mu mugambi w'Imana Imana yaragutoranyije, kandi ngo yaragutoranyije muri Kristo Yesu kugira ngo ube uwera utariho umugayo imbere yayo. Abera b'Imana, abizera Yesu, abari muri Kristo Yesu ni intore z'Imana kubwa Yesu Kristo bizeye, nabera kandi nta mugayo bafite imbere y'Imana. Umuntu wese wizeye Yesu, Imana yagambiriye kera kumutoranya muri Kristo Yesu kandi imugira uwera utari nk'umugayo. Undi mugisha Bibiliya ikavuga ngo Imana yaragambiriye kugira umwana wayo. Hari indirimbo nkunda cyane zivuga ngo kandi uko ikunda umwana wayo niko naje nkunda ndakwiriye. Nta yandi mahirwe, nta kindi cyubahiro, nta kundi kuzamurwa, nta yindi position ushobora guhabwa iruta kuba uri umwana w'Imana. Kuba Imana yaragambiriye wewe, ikangambirira njyewe, isi itararemwa ikagambirira kugira umwana wayo, ndetse ikavuga ngo yaragambiriye kuduhinduka abana bayo ngo tubihishijwe na Yesu Kristo kubw'ineza yayo n'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo. Uwo ni undi mugisha twahawe. Undi mugisha yaraducunguye, ngo yaducunguje amaraso ye. Niwe waducunguje, uwo mukunzi wari we Yesu Kristo. Twaracunguwe,
ikiza kinezeza mu gucungurwa nuko tutacunguwe n'amadorare nuko tutacunguwe n'ifeza nuko tutacunguwe n'amasambu nta kintu na kimwano cyari kipfugura nta kintu kinganya na gaciro na ikiza kinezeza cyane nuko twacunguwe n'ubugingo bwa Yesu Kristo n'amaraso ya Yesu Kristo. Buriya ikiguzi cy'ikintu nicyo kiza cyerekana agaciro kacyo. Agaciro kacyo k'abana b'Imana ntabwo kabarirwa mu mafaranga, mu mazu, tikabarirwa mu mayetaje, tikabarirwa mu bihugu, tikabarirwa mu mamodoka, kabarirwa mu maraso ya Yesu Kristo. Apana maraso ya. Amaraso ya Yesu Kristo yaguze ubugingo bw'abana b'abantu bose bari mu isi. Ako niko agaciro kacyo. Kandi amaraso ya Yesu Kristo n'ubugingo bwa Yesu Kristo. Iyo tuvuze amaraso tuba tuvuze totalite, tuba tuvuze Yesu wese. Ni ukuvuga ngo agaciro kawe karangana na Yesu. Yesu wakwitangiye kugira ngo akugure, agaciro kawe karangana n'ubwo bugingo bwa Yesu gata. Niyo mpamvu gucungurwa ari bya agaciro kenshi. Noneho wacunguwe gusa, umaze gucungurwa rero ubwizwe uw'Imana, mu yandi magambo waraguzwe ubwirwa uw'Imana, urababarirwa. Urababarirwa ni ukuvuga ngo kubabarirwa ni uguhanagurwa kw'ibiba ibyaha byawe byose. Twarababariwe nubwo utaribabarira, ariko warababariwe. Nubwo utabyemera, ariko warababariwe. Nubwo wumva bitari byo, ariko Bibiliya ivuga ngo ariko kubabarirwa kwacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Ibyo byose Imana ibyo yabikoze yabikoze twabyumvikanyeho, yabikoze twabisengeye, yabikoze kubera ko turi beza. Yabikoze kubw'ibintu bibiri, nicyo kizenguruka hano muri kino cyanditswe. Ijambo rya mbere, Imana yabikoze Imana yabikoze kubera ubushake bwayo. Urambwira ngo sindi uw'Imana ku bushake bw'Imana, ndi uw'Imana ubushake bw'Imana. Yarancunguye ubushake bw'Imana, yampinduye umwana ubushake bw'Imana, narababariwe ubushake bw'Imana n'ubuntu bwa. Icyakabiri ni ubuntu bwayo. Bibiliya ikavuga ngo ubwo buntu bwayo yabudushagirijeho bukatubera ubwenge no kumenya. Udore ikindi kintu twahawe, undi mugisha twahawe, twahawe ubwenge. Ubwenge abisi badafite twabuherewe muri Yesu. Twahawe ubumenyi, twamenye Imana, twamenye Yesu, twamenye uwatubambiwe. Si ukumumenya gusa kukumenya mu mutwe, ahubwo dufitanye isano. Ni ukumenya kurimo urukundo, ni ukumenya kurimo ubushuti. Aratuzi nako turamuzi. Umuririmbyi yaravuze ati kubimenya nibwo buzima. Ndi uwiwe na wanu wanjye aranzi nanje ndamuzi. Ibyo byose Imana yabikoze kubw'ubushake bwayo no kubw'ubushobozi bwayo. Itumenyesheje ngo ubwire ubwiza ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo arivyo yagambiriye. Ibyo byose ubushake, ubuntu, Imana yashatse ko tuyimenya, Imana yashatse kuduha ubwenge ku buntu, ku bushake. Ntabwo ari ibintu tujya kuvumbura, ntabwo ari ibintu byavumbuwe n'abamwe ngo babyiratane, ntibyavumbuwe n'Abanyamerika, ntibyavumbuwe n'Abanyafurika, ntibyavumbuwe n'Abanyaburayi, ntibyavumbuwe n'Abanyeziya. Ni ibintu byavuye ku Mana. Niyo mpamvu iyo ikintu kiza kinezeza mu by'Imana ni uko nta muntu ufite kubyiratana. Uwo ni wo mugisha twahawe. Aje gusoza aravuga ngo twahawe ibyo byose Imana yabikoze kuko Imana yabigambiriye muri Kristo Yesu, kandi niho ngo izateranyiriza ibintu zose. Ivuga ngo noneho yadushyizeho n'ikimenyetso cy'umwuka wera, ariyo ngwate. Ni ukuvuga ngo twaraguzwe, turab'Imana. Nubwo igihe kimwe waza wumva utari uw'Imana, turab'Imana. Nubwo wabyuka arimo kumva ibitekerezo za Satani n'abandi bakakubwira ati harya wewe nturi uw'Imana, turab'Imana kuko dufite umwuka wayo. Ibi nibyo yababwiye. Arakomeza ku gice cya kabiri aravuga ngo noneho mumenye ibi ngibi nubwo mwabihawe, ariko mujya mwibuka aho mwabaga kera.
mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu mwari abapfu. Ariko arababwira ngo ashimangira ku kintu kimwe, arashimangira aravuga ngo ubuntu nibwo bwabakishije, ubuntu nibwo bwabazuye. Imana yarabazuye, Imana kubw'ineza yayo n'ubw'urukundo rwayo, kugira ngo ibihe n'ibizaza hatazogera undi ushima. Uva kubwira ubukristo bwawe ntiwabwishimana, impano ufite ntiwazishimana, nta kintu na kimwe wakwishimana, kuko byose byakomotse mu buntu bw'Imana. Ariko ngo Imana yarabikoze kubera yateguye imirimo ngo tugomba gukorera muri Kristo Yesu. Ngo Imana yiteguriye kuva ke aje aravuga ngo mwibuke mwebwe abanyamahanga ijambo rya mbere, mwari mwisi mutagira Imana rurema, mwari mwisi mudafite amasezerano, mwari mwisi mudafite ibyiringiro, mwari mwisi mudafite Kristo, ntaho mwari muhuriye na Israheli. Ariko ngo Imana kubw'ubutunzi bwayo, Imana kubwo gushaka kwayo, ngo twigijwe hafi n'amaraso ya Yesu. Yesu Kristo araza asenya ubwanzi bwadutandukanye n'Abanyisiraheli. Imana ngo ikuraho ubwanzi bwari hagati yacu nayo n'Abanyisiraheli, na hagati yacu twese, ngo iremamo umuntu umwe, ngo imuremesheje umubiri wa Yesu, imuremesheje amaraso. Umusaraba wa Yesu uzana amahoro, uteremamo umuntu umwe. Iri jambo riragoye gusobanuka kuryumva, ndagira nkubwire iri jambo kugira ngo uryumve neza. Buriya Imana ntizi tubona, Imana itubona nk'abatandukanye kubera impano zitandukanye yaduhaye, ariko mu gaciro kacu twese Imana itubona nk'umuntu, kuko twese twakijijwe n'ubutumwa bumwe, twakijijwe n'inyigisho imwe, twakijijwe n'ikintu kimwe gusa, ikimana yagambiriye. Imana yadukirishije inyigisho, niko kuvuga ngo twaremewe mu iforoma imwe gusa. Kristo niwe wabikoze, niwe wazanye amahoro, akuraho urusika rwadutandukanya rwose. Imana kubw'umusaraba iratwunga twese, ikuraho ubwanzi. Bibiri zivuga ku murongo wa 17 w'igice cya kabiri ngo yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro mwebwe abari kure, kandi abari bugufi nabo ababwira ubw'amahoro, kuko ari we uduhesha uko turi amara kubiri kwegera Data wa twese turi mu mwuka twese. Icyampa twese abana b'Imana abize Yesu Kristo tukamenye twese ko turi mu mwuka umwe, yaraduhuje twese aduha imyumvire imwe. Ikibabaje ni uko ibyo Imana yakoze tutabyumva, ibyo Imana yatuzaniye tutabyumva. Aje gusoza kino gice cya kabiri aravuga ngo ntimukira abashitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe na bera. Amen. Turi ubwoko bumwe na bene. Kuva ku muntu wa mbere wizeye Imana kugeza ku wa nyuma uzizera Imana, bose ni ubwoko bumwe na bene. Iyo dusomye mu Baheburayo azavuga ngo abafuye bose bafuye bizeye, ngo bategereje ibyasezeranijwe, ngo ntibarabihabwa, ngo Imana yagambiriye ngo ikintu cyiza, ngo nuko batazabihabwa tutari kubera iki twese turabera. Turabera kimwe na Abrahamu, turabera kimwe na ba Daniyeli, turabera kimwe na ba Eliya, turabera kimwe na ba Enoki, turabera kimwe na ba Pawulo, turabera kimwe na ba Petero, turabera kimwe na ba Yohana kubera icyo Yesu yakoze. Ntimukira abashitsi n'abasuhuke. Impamvu yo hari abantu benshi baza baje mu masengesho gushaka ngo kuja kwemerwa, ngo Mana twemere, ngo Mana utwemere uyu munsi, ngo Mana utwishimire, ngo Mana uturebeshe amaso y'imbabazi, Mana utwiteho umanuke. Ati unda agahita yuzura, ngo yuzuye umwuka, ngo Imana ngo irabemeye. Twemerewe muri Kristo Yesu, twemerewe mu mwana wayo, twemerewe mu wakuyeho ubwanzi, twemerewe mu watubwirije ubutumwa bwiza Yesu Kristo,
yabwiriza abari kure abwiriza n'abari hafi n'uyu munsi aracyarimo abwiriza arimo arabwiriza binyuze muri je arimo arabwiriza anyuze mu bandi arimo arabwiriza anyuze mu bana b'imana ababwira ngo mwese ntimukira abashitsi n'abasuhuke ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera turashima imana yaduhaye imigisha turashima imana yaduhinduriye identity imana yaduhaye imigisha itavugwa itari yo gupfa kwemerwa gusa ariko kandi yaduhinduriye na identity itugira umuntu umwe itugira ubwoko bwayo itugira ubwoko bumwe n'abera ndetse Bibiliya ivuga ngo turi abantu bo mu nzu yayo muri famiye y'Imana icyampa abakristo bakaja gusenga Imana nk'aba basaba data baba muri famiye imwe atari ko bimeze ahubwo ariko biri ntabwo tuja gusenga Imana nk'abavantara nk'abaje gushaka no gusabiriza ni nko kubwa umwana aza asaba se mu rugo turi abantu bo mu nzu y'Imana niko turi niko tugomba kwiyumva niko tugomba kubitekereza ibyo bigomba kwinjira mu buzima bwacu no mu bitekerezo byacu no mu nda zacu tukabyicarana abakirisitu bakiga bakamenya ngo turi abantu bo mu nzu y'Imana turi ubwoko bumwe na bera nko kubwa umuntu agira famiye y'abantu batanu natwe muri famiye y'Imana igira imfura yayo ariyo Yesu Kristo natwe turi bene Yesu turi bene se na Yesu turi imfura niwe mfura Bibiliya ikavuga ngo kuko ngo mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi urwo rufatiro ni Yesu Kristo kandi urwo rufatiro Yesu Kristo akaba n'ibuye rikomeza imfuruka ni ukuvuga ngo muyandi magambo ibyo twizera byose ni ibishingiye kuri Yesu umwana w'Imana Yesu Imana Yesu wabayo niho impamvu ije nawe turi ubwoko bw'Imana wizeye Yesu naje nizeye Yesu wubatse kuri Yesu naje nubatse kuri Yesu ubukristo bwa bushingiye kuri Yesu naje bushingiye kuri Yesu twese niho twubatse kuri Yesu Kristo noneho turenze kuba ubwoko bw'abera turenze no kuba turi abantu bo mu nzu y'Imana twubatswe no kuri Kristo Bibiliya ikavuga noneho nubwo twubatse kuri Kristo muri we inzu yose irateranyirwa neza kugira ngo ibe urusengero rwera mu mwami wacu muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka niki kiruta kuba Imana igutuyemo iri jambo urimenye naje nkarimenye ko Imana idutuyemo rirahagije kuba twarahindutse inzu y'Imana yo kubabwamo n'umwuka w'Imana ibi ni byo tugize imisi tubwira abakirisitu ati yemwe ntimukaza muja gusaba umwuka umwuka mwahindutse inzu y'umwuka mwahindutse ubuturo bw'Imana mwahindutse aho Imana ituye ati ibyo ngibyo ni ibikazo ati ni za teoloji ni ibintu mwize oya nuko mudashaka kumva ijambo ry'Imana nuko mudashaka kwita ku butumwa bwiza uva icyo Bibiliya ivuga Bibiliya yavuze ngo niho nasoreza turashaka gukomeza ikindi kibwiriza nyuma muri mwe muri we murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka Imana ni umwuka ukaba wubatse kuri Yesu kuba warizeye Yesu uhinduka ubuturo bw'Imana noneho ni nabyo tujya gukomerezaho noneho Pawulo yari masengera aba Efeso ababwira ngo mureke Imana ibuzuye mwiyumvise ko Imana ibuzuye n'ibyo sengesho yabasengeraga mwumve ko Imana ibuzuye ituye muri mwe mu buryo bw'umwuka mwa bantu b'Imana muri ubwoko bwabe muri abantu Imana yarotse muri abantu bafite ibyiringiro muri abantu bafite Kristo muri mwe muri abera ikiruta byose muri abantu bo muri famiye y'Imana ikirengeye byose Imana igutuyemo mu buryo bw'umwuka Imana ikurimo ntabwo uje gushaka Imana mu butayu tuje kuyishakira mu rusengero Imana ntiba muri zino rusengero twubaka Imana ntiba mu butayu Imana igutuyemo wewe wizeye Yesu Imana yagambiriye kukugira ubuturo bwayo ujye ugenda nk'ubuturo bw'Imana noneho kandi nuyegera Imana tukagenda kumusabiriza usaba nk'ufite uburenganzira kubera ko uri mu nzu yo mu bwoko bw'Imana
Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagirire neza. Amen.